Nijoro ryo kwa gatatu tariki 20 z'ukwezi kwa 9 na makuru akomeza kugenda vuba na makuru agezweho muri siporo n'ukuri ko makuru yo tugenda tugutegura ndetse tugezaho umunsi kuwundi ni byinshi biba birimo biravugwa gusa muri byo byinshi nyine biba birimo biravugwa hari byo tuba twabajije kumenya numenye ko nyine hari amakuru menshi gusa ni byinshi tuba tugomba kunyuramo amakuru yiriwe avugwa yose tuyagarukaho mu mupira u Rwanda muri rusange ayo makuru yose tuyagarukaho nubwo byinshi tuba twabigarutseho nkuru tuba twabateguriye umunsi kuwundi mwe mwese mwahisemo neza ro kubana natwe mukanda subscribe ni byiza cyane we wamaze kubikora ngutyo turagushimiye kuko nta na rimwe wicwa n'irungu ugenda ubona amakuru menshi tugenda tugezeho haba amakuru ya mu gitondo abageraho muri no minsi arimo kugenda bageraho hagati ya saa 12 ndetse na saa 2 amakuru ya mu gitondo menshi ari kuba amaze kugenda bageraho ayigica munsi ni nkuko nguko ndetse ayo mugoroba ndetse na ya nijoro nkuko murimo kugenda mubibona amasanka ya ngaya ibyinshi rero tugomba kugenda tubageza ariko none tubonera ko bashimye mwese mu du supporting ndetse munadushikira mu nkuru tugenda dutegura umunsi kuri ndetse tunazibagezaho amerera tuze kwinjirana muri equipe ya Rayon Sport muri equipe ya Rayon Sport no hari byinshi byo kuvugwa APR Football Club munyemere tuyishire iruhande bya APR Football Club tuzatangira kubigaruka ku munsi wo kwa gatanu ku munsi wo kwa gatanu nimba nibuka tuzabikora ku munsi wo kwa gatanu no tuzabigarukaho cyane kuko hari amakuru tuba tugomba gukusanya ndetse tukabishakira buri kimwe kuko bariho buzaca ikina na Marine Football Club umukino w'ikirarane nyine wo munsi wa mbere wa shampiyona batakinye zabayerekeje irubavu byinshi birimo biravugwa muri equipe ya Rayon Sport byinshi twabigarutseho twagarutse ku nyine abadukurikiranye babashije kubibona twagarutse ku by'imyitozo tugaruka ku by'abakinnyi bavunitse byose tubigarukaho tubabwira ngo bimeze bite ubuyobozi bw'equipe Rayon Sport ya Menezo Fane ibyihagarikwa by'imyitozo gusa ibyo ntari bwo byo tugiye gutindaho nyine ibyo guhagarika abafana kuza ku myitozo ariko nanone nabyo turaza kubikomozaho kugira ngo turusheho kubasobanura neza ndetse no kubatangariza amakuru yizewe rero nkuko byamaze gutangazwa n'umutoza ya Menezo Fane ndetse n'ubuyobozi bw'equipe Rayon Sport hamaze kumenyekana akayabo cyangwa se amafaranga agomba kuzahabwa equipe abakinnyi b'iyi equipe ubwo bazaba bageze mu matsinda ya CAF Confederation Cup na akayabo amafaranga arenze miliyoni na ama miliyoni ari no mu madolari n'ibihumbi urebye neza ashobora kugera mu binyacumi ndaje mbikuvira muzini muzingo nanone kandi umutoza ya Menezo Fane yamaze kuba atangaza ko rwose binyuze mu buyobozi bw'equipe Rayon Sport ko nta mufana wemerewe kuza kureba imyitozo ya equipe ya Rayon Sport hariya mu Nzove mu rwego rwo kurushaho kwitegura neza ndetse no kwirinda bagi cyangwa se maguye cyangwa se intasi za adversaires zishobora kuza tuyibutsa ko hari abantu babiri ba equipe ya RB Bengaz bamaze kugira hano mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi wo kwa kabiri bamaze kugira hano mu Rwanda rwose hariya kuri Marriott Hotel niho bari prepara buri kimwe ndetse bana brandinga bisi za Arahirari Bengazi nk'ibisanzwe Arahirari Bengazi itegerejwe hano mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi w'ejo kuwa kane turi hano kugira ngo tubatangarize turahababereye turi hano ku bwanyu kugira ngo tubatangarize ukuri guhari ku makuru nyine aba agiye atandukanye abayiriwe avugwa hirya no hino rero nkuko narimaze kugenda mbikubwira imvune mu bakinyi nabyo turaza kubirebera hamwe witwa Magdamu yamaze kuvunika ese imvune ye imezite se ntazagaragara kuri uriya mukino gusa Yusef Rabiwe yagarutse muri Swadi nk'abandi yagarutse muri equipe ni ngutyo bimeze wenda icyo nicyo naba ngutangarije gusa nanone nyine reka duhite twinjira mu nkuru mu buryo burambuye reka duhere kuri ibi ngibi reka duhere ku mvune ya Magadamu ngo nderimaze kugenda mbikubwira rero ku munsi wejo ubwo equipe Rayon Sport yakoraga imyitozo yayo ya mbere kuva baturuka muri Libya hari ku munsi wo kwa kabiri witwa Magadamu yaje kugirira imyitozo deshirir ni imyitozo nyine yari yiganjemo kurangiriza mwiza ndetse imyitozo yari yoroheje nk'imyitozo yabo ya mbere bakigira hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nyuma y'urugendo rurerwa amasaha 30 bakoze rutari ruboroheye rero bakoze imyitozo Magadamu ntabwo byaje kumuhira aho yaje kuvunika ariko biza kuba amahire kuko Yusef Rabe baje gusanga yarakize akaba ariwe musimbo rero biravugwa ko bishobora kuzagira kuri uriya mukino uri ku munsi wo ku cyumweru bazakina na Arebengazi umuyu atameze neza cyane Magadamu
madamu ndetse iyi mvune ngo itarakira ngo bityo Safe Lab akazagirirwa nyine ikizere nk'ibisanzwe akazaza kuba abanza mu kibuga iby'imvune rero ni gutyo bimeze ibiri mu bakinyi rero nanone umutoza ya Menzo Rufane yamaze kuba atangaza ko rwose nta mafaro yemerewe kuza ku kibuga ku myitozo nk'ibisanzwe ibyo byo twabigarutse ndetse n'ababanye natwe mu nkuru zabanje bakomeje kugenda babibona ndimo kugaragaza kubinyuramo nirukanka nanone kandi reka twinjire ku ngingo nkuru cyangwa se ku nkuru yiyi nkuru nkuko twakomeje kubibabyira byira mugenzi wawe abyire mugenzi we aze twumve amakuru turimo kugenda nyine tubagezaho aze yumve iyi nkuru byira mugenzi wawe abwire mugenzi we maze baze twumve akayabo kagiye guhabwa abakinyi ba Rayon Sports bakarifiye ikipe bagiye mu matsinda nyemerera mbitangire ngutya bamwe bavuze bati ni miliyoni eshatu bagomba guhabwa z'amafaranga y'urwanda ngo bakarifiye ekipe mu matsinda ibihumbi bitatu by'idolari ubwo ntabwo ndaganisha kukuri ibyo mvuze byavugiwe mu rukiko rw'imikino kuri Radio 10 ndetse na TV 10 byavuzwe n'umunyamakuru wari uyoboye ikiganiro abagikurikiye umunsi mwamubonye sinjye kumuvuga mu zina noneho hari undi nabonye uvuga ngo ni ibihumbi bine by'idolari abandi bati ni ibihumbi bitandatu by'idolari gukarifiye ikipe mu matsinda ukuri muri izo ndimi eshatu nukuhe ukuri rero Verite TV tubazaniye kuri izo ndimi eshatu igihari yuko rwose amakuru agira kuri Verite TV kuri iri joro yuko rero abakinnyi b'ekipe Rosport rwaza bakarifiye ekipe ubuyobozi bw'ekipe Rosport ko bwabemereye ibihumbi bitandatu by'idolari kuri buri mukinnyi ubwo nasaga miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda nyine bitewe n'aho idolari rigeze kuri buri mukinnyi ubwo ni miliyoni zirindwi tayari nyine bitewe n'aho idolari rigeze muri iyi minsi ni miliyoni zirindwi ubwo bakarifiye ekipe ni ngutyo bimeze haba umukinnyi wakinye cyangwa se utakinye biravugwa ko makuru ari ku mihanda agira kuri Verite TV miliyoni esheshatu nizo zigomba guhabwa plito ibihumbi bitandatu by'idolari bihinganye na miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda nibwo bigomba guhabwa abakinnyi ba Rayon Sports nka prime amafaranga ni menshi cyane ndetse ibi bikabivugwa ko bizemezwa ku munsi w'ejo kuwa kane n'ubuyobozi bwa Rayon Sports mu kiganiro buzagirana n'abakinnyi ku munsi w'ejo kuwa kane kuko kuva bava muri Libya ntago ubuyobozi burahura n'abakinnyi ba Rayon Sports rero ku munsi w'ejo biravugwa ko aribwo amakuru y'ukuri kuri iyi prime gusa Verite TV twaje kumenya ko ari mu 600 muri miliyoni 500 bazaba bahawe bakigera mu matsinda bazakuramo ya nibyo muri miliyoni 500 bazabahawe bazakuramo amafaranga ahinganye n'abakinnyi 30 n'abatoza nyine nk'ibisanzwe Swad murabizi ifite Rayon Sports ifite abakinnyi 26 wakubiteho n'abatoza n'abandi zikaba nka miliyoni 32 urumva kuba bakuramo miliyoni 200 bakazibagabanya ntabwo ari ibintu bikanganye nabo bagasiga bakagira izo basigarana ni gutyo bimeze rero muri equipe ya Rayon Sports ibya prime igomba guhabwa abakinnyi ukuri dufite ya ni ngutyo rero bimeze ibyo muri ekipe ya Rayon Sports reka dusureza hangaha Verite TV ndabashimiye.